muduteze amatwi bakunzi ba radiyo urumuri namwe basomyi ba RSP info turabasuhuje tubahaye ikaze muri iki kiganiro turabifuriza kumererwa neza aho muri hose kuri kane mu nteko ishinga amategeko y'ibihugu by'i Burayi mu myanzuro yahafatiwe harimo n'iyagarutse ku gihugu cy'u Rwanda abadepite bagize iyo nteko ishinga amategeko bongeye kuvuga ko uburenganzira bwa muntu budahagaze neza mu gihugu cy'u Rwanda batanga ingero ku bijyanye n'ababurirwa irengero bafungwa mu buryo butubahirije amategeko kubicwa n'ibindi baza no kugaruka kuri dosiye ijyanye na Paul Rusesabagina. Muri iki kiganiro rero tukaba tugira ngo tuganire n'umwe mu banyapolitiki akurikira tudashidikanya yuko nawe yabashije gukurikira iby'iyo myanzuro yo muri iyo nteko ishinga amategeko yo mu bihugu by'i Burayi. Uwo rero nta wundi muramureba akaba ari Nkiko Nsengimana. Turagushimiye Nkiko Nsengimana ko witabiriye ubutumire bwacu. Urakomeye hakurya aho ngaho mu gihugu cy'Ubusuwisi? Urakomeye muri ndahabi turaho buhoro buhoro mu itumba nyine rikarishye. Nkiko Nsengimana uri umwe mu bahisemo kudafata ariya amazina y'abanyamahanga. Nkiko Nsengimana ntarya abanyamahanga. Ni abanyarwanda nk'uko kera iwacu bakwitaga amazina abiri, akenshi rimwe ryabaga ryatanzwe na so, irindi rigatangwa na nyoko. Ubwo rero iyo nyoko yemeraga ko iryo zina azayahamagara amazina yarafataga. Noneho ubwo rero njye navutse mu muryango wa gikirisitu cyane ariko naje kubivamo nko muri za 77 igihe hari abantu barimo gutangira kuvuga ku bintu byerekeye ko abanyafurika bagomba rwose gufata umuco wabo ibintu bya kizungu bakagenda babireka buhoro kuko byatwiciye nabi mu gikolonize. Nuko nibwo nafashe rero izina rya Nkiko ko ari we sogokuru wanjye. Ubwo wari ufite nk'imyaka ingahe? Ndumva nawe mfite nk'imyaka 16. Ubwawo wiyemeza kutagira izina ry'abanyamahanga ufata uhitamo amazina y'amanyarwanda? Ni icyo gihe bitabuza nyine yuko urumva abantu banze ufite umwaka umwe ibiri hari igihe bamamagana izina rya kera, ariko ntabwo sindikoresha, sinkunda n'umuntu uri mpamagara. Ugize neza kwari ukugira ngo Dr. Nkiko Nsengimana abadukurikiye batagira ngo hari izina rindi bya bindi mu gifaransa bita preno, kwari ukugira ngo batibwira ko twaryibagiwe. Uri Dr. Nkiko Nsengimana, ukaba uri mu ishyaka Rwanda Freedom Movement Ishakwe, ukaba ari wowe ushinzwe ibijyanye n'ingamba, igenamigambi, kuvugurura ubutegetsi, itegeko nshinga n'andi mategeko. Ibintu bifite uburemere bukomeye Dr. Nkiko Nsengimana. Nibyo uko bivuze, twagabanye akazi gutyo ku buryo ku bibazo nyine birebana n'ingamba n'imivugurire y'ubutegetsi bagenzi banjye n'inge babishinze. Noneho rero icyatumye dutekereza kuguhamagara kuko uri umwe mu bantu bakurikira ni uko ku wa kane habaye ikintu kireba u Rwanda n'abanyarwanda mu nteko ishinga amategeko y'ibihugu by'i Burayi. Hafatiwemo imyanzuro aho abadepite bafashe ijambo basaba yuko ubutegetsi bw'u Rwanda
burekura bufungura Paul Rusesabagina. Bamwe muri abo badepite bakagira bati ari n'uburanishwa naburanishirizwe mu rukiko rufite ubwisanzure busesuye bwubahiriza amahame mpuzamahanga. Mbere y'ibyo bakaba barabanje kwerekana yuko uburenganzira bw'ikiremwamuntu mu Rwanda bubangamiwe, batanga ingero z'ababurirwa irengero, z'abicwa, z'abafungwa mu buryo butubahirije amategeko. None kuri ya myanzuro mwayikurikiye, ntabwo yose tugiye kugaruka ku byavuzwe uko byakabaye. Murabona iyo myanzuro ishobora kugira ubuhe buremere, izihe ngaruka cyangwa iyihe nyungu, Dr. Nkiko Nsengimana? Urakoze Murindahabi. Nakurikiranye koko iriya myanzuro ya Parlement Européen, inteko ishinga amategeko yo mu Burayi yafashe ku kibazo kirebana na Rusesabagina. Ivuga n'icyo itekereza ku butegetsi cy'ibintu bikora. Iyo myanzuro narayisomye, ariko nakubeshye ntabwo nyiha uburemere bukaze bukomeye. Ikintu yenda mbona akamaro karimo nuko irimo gutanga kamo natwe dushobora kugenderaho, bikagenda biduha natwe kwemerwa nk'uko ibintu tuvuga muri politiki, tuvuga kiriya gihugu aba ari byo. Iki kintu cyo kiriho buhoro buhoro, n'abanyagihugu bo mu Burayi bakagenda bumva koko bati bya bintu tugenda tubwirwa banza ari byo. Buhoro buhoro rero bakazashobora kujya bazabwira za leta zabo bati nyamuneka amafaranga dutanga mu misoro yacu ngo mufashe buriya mutegetsi, ibintu mukora byose kandi bibangamiye uburenganzira muntu, bibangamiye demokarasi, ni ikintu dushaka yuko mu bisubiramo. Ariko urumva ko bifite inzira ndende, kuko ubundi ku bantu bazi ruriya rwego rushinga amategeko rw'Uburayi ntabwo rufite imbaraga nyinshi. Iyo gifashe icyemezo kiba ari nk'aho ari icyifuzo, kugira ngo bigire imbaraga ni uko buriya butegetsi bw'Uburayi bita Komisiyo Européenne, cyangwa iyo bita Conseil Européen, cyangwa ya nama nyine ihuriramo n'abakuru b'ibihugu, ifata icyo cyemezo noneho ikakivanamo koko gahunda ya politiki nyayo. Urumva rero ko bigifite inzira ndende. Iyo nitubona Komisiyo Européenne ibishyije ku murongo w'ibyigwa, tukabona hari ibihugu birimo bivuze biti iki kintu koko kirakomeye, bakabishyira nabo kuri gahunda yo kwigwa, bakemeza ingamba bagiye gukora, icyo gihe niho bishobora kugira imbaraga. Ariko rero urumva n'ibiriya bintu byavuzwe nta utarakomeza. Dr. Nkiko Nsengimana, muri icyo gihugu urimo cy'Ubusuwisi, mu mpera z'ukwezi kwa mbere hakoraniye indi nama y'ishami ry'umuryango w'abibumbye, ishami rya Loni ryita ku bijyanye n'uburenganzira bw'ikiremwamuntu, aho ibihugu birenga 20 mu byo bafasheho indi myanzuro ni ukubwira ubutegetsi bw'u Rwanda ko bukwiye kwikubita agashyi, bagenda batanga ingero z'ibyo twanakomojeho mu mwanya, z'ibitagenda neza bibangamiye Abanyarwanda. Urumva ko ibyo abadepite bo mu nteko ishinga amategeko y'u Burayi bagarukaho birajya kugira aho bihurira na biriya. Urumva bitaza byongera uburemere cyangwa se navuga n'igitutu n'ibibazwa ubutegetsi bw'u Rwanda, nubwo wari urimo uvuga ngo haracyari inzira ndende, ariko urumva bitongera uburemere bwo kugira ngo n'ijwi riteza akamo ribe ryakumvikana kurushaho. Ibyo uvuga ni ukuri byaravuze, ariko icyo nshaka guhamya ni uko
ndashaka abanyarwanda kuko turi hanze tubabaye cyane iyo habaye akantu nyine twumva ko byarangiye n'iki ariko ni ngira ngo uribuka wa mukobwa utaragiraga iwabo yabonye izuba rirenze ati iwacu barantuye urumva ntaho rero ibintu byari byagira kuko nyuma ni twebwe tuzabyikorera ubwacu ariko no mu bihugu ubwabyo nta gahunda nyazo kandi amabi yakozwe yarazwe uzi raporo Gerson yo muri 1994 uzi Gareton ibintu yakoze muri raporo zo muri 1998 imwe ebyiri uzi raporo za Hurigan yerekana ubwicanyi bwa FPR mu kumanura indege no kwica abantu benshi uzi raporo mapping yerekanye yuko habaye itsemba bwoko ry'abahutu nta kintu bayobewe kugeza na n'ubu kugeza ngo rero no kubira ibintu bigenda bivuga nibyo n'igihe kiragiye n'umuntu bashingiyeho yego barabona nawe akendera kuko imyaka 26 ku butegetsi ubutangiye kunanirwa atari no kunanirwa n'imyaka ibigenda ubwo rero ibyo ni ibitekerezo biba biriho ariko rero urabona nk'ubu kugira ngo bigire ireme nuko twari kubona nk'igihugu nk'Ubufaransa kiri mu nama y'isi ishinzwe umutekano n'icyo kibazo ikijyana bakakiga nyine muri iyo nama y'isi cyangwa nayo ubwayo igafata mu rwego nyine rw'Uburayi bagafatamo ibyemezo biraka yuko nk'igihugu urabona ko Ubwongereza na Etats-Unis hano Geneve nabo bavuze amagambo akaze ariko rero ni nayo nyine nayo ntaho byari byagera kandi nitwe mbere na mbere nitwe ubwacu abanyarwanda abantu baribeshya nta wundi uzabidukorera kuko ibyo bihugu bifitemo inyungu na n'ubu bakibonamo buhoro buhoro uko bazabona koko natwe duhagaze ku nyungu zacu bazabona yuko dushaka guhindura ubutegetsi babone bati bari abantu ntawe uzabahagarara imbere ababuza niba ajyaho tutumvisha ibibazo byabo nta kintu tuzabona nibwo rero bumva batangira bagahinduka batangira kuvuga ibintu batangira gukora ibintu nyuma iyo babonye mwarangije ibyo mugomba gukora niho nyine babafungurira ariko rero icyo ushaka kuvuga ni nko kubwira abantu uti mwikwibwira yuko bari abanyaburayi hari umuganda udasanzwe bagiye guha abifuza impinduka mu butegetsi bw'u Rwanda ni nk'aho babwira uti baravuze ariko ibikorwa niba mu banyarwanda mutabikoze ntimwibwire yuko ibintu bizatirimbuka ni nk'aho uganishaho ariko kuba bazamura ijwi kuriya ndabizi ko uretse no kubyumva mu matwi waranabibonye ukuntu bavugaga ubona ko ibintu bari kuvuga noneho bitandukanye na kwa kundi abanyapolitiki bajya hari abakiganira wabonaga yuko ikintu bari kuvuga bagishyizeho umutima niyo sura byatangaga umuntu yarebye amajwi n'amashusho. Madame la Présidente, chers collègues, qu'est-ce qui s'est passé le 27 août 2020 à Dubaï? En ce qui concerne M. Paul Rusesabagina, ici, personne ne le sait. En revanche, on sait bien que ce monsieur s'est retrouvé dans un autre pays sans son consentement. On sait qu'il n'y a pas eu d'arrestation des autorités émiriennes, mais qu'il se retrouve en prison au Rwanda. Pour ces actes, je vous laisse le choix d'un nom et infraction. Aujourd'hui, on demande justice. Justice pour M. Rusesabagina. Non parce qu'il est le plus célèbre des Rwandais, non pas parce qu'il est lauréat de plusieurs prix de la paix, mais parce qu'il y a tout simplement le droit de procès équitable. Nos inquiétudes sur son arrestation, ses conditions d'emprisonnement, son procès
et surtout sa santé sont partagées par les membres du Congrès américain qui ont adressé 7 lettres de demande de libération aux autorités rwandaises. Chers collègues, la communauté internationale nous regarde. Ils attendent de voir ce que l'Europe va faire. Parce que M. Rusesabagina est un citoyen européen. Il est de notre devoir d'agir quand les droits d'un de nos concitoyens est bafoué. Alors, chers collègues, on assiste à une croisade contre les hommes de la paix dans cette région. Hier encore, on a parlé des tractations contre le prix Nobel de la paix, le docteur Mukwege. Et aujourd'hui, on parle de lauréat de la médaille présidentielle américaine de la liberté. Il est temps de dire stop. Nous disons stop en votant cette résolution afin d'envoyer un message clair. Qu'une enquête internationale, indépendante, transparente et crédible soit menée sur le transfert, l'arrestation et les conditions de détention de M. Rusesabagina, afin que nous puissions obtenir des réponses à toutes nos questions sans réponse. Je vous remercie. Bardzo dziękuję, pani poseł. Merci beaucoup. wowe uratekereza yuko nta kintu cyo kuva ku izima bishobora kuzana muri buriya butegetsi cyiza kiniyongera kuri ibyo ku byabereye nyine aho ngaho mu Busuwisi? Uribuka yuko nka minisitiri w'ubutabera mu Rwanda Johnson Businge yabanje gusa nkaho abitera utwatsi, nyuma ariko aravuga ngo bagiye kureba rwose bariho ibyo bakosora mu byavuzwe. Ukabona yuko iri jwi ryiyongera kuri ibyo riturutse mu nteko ishinga amategeko hari i Burayi ko ridashobora kugira uburyo ryavana ku izima buriya butegetsi. Wowe uratekereza yuko dufashe nk'urugero noneho rwumvikana nka biriya byo kuvuga ngo ni bubahiriza amategeko ku bijyanye n'ifungwa rya Paul Rusesabagina, harimo no kuba bamwe hari n'abasaba yuko afungurwa? Wowe urumva ari ibintu wabwira abantu ngo nibakureyo amaso? ntabwo mvuga ngo abantu nibakureyo amaso, ndi kuvuga ntuboneshe itamba ngo ubone ko byarangiye, ko uriya wayirariye byarangiye. Urumva itamba utayiheze irakomeza ikagenda, ikibazo naho ngaho kiri gikomeye. Kandi koko tugomba gukaza umurego tukerekana ko turwanya buriya butegetsi, ariko kuburwanya burya si ukuvuga ngo nibuveho gusa, ni ukuvuga uti dore uko nabusimbura ku bibazo by'ingutu bya politiki, dore uko ngewe mbona kubera ihezwa ry'abantu byabaye, baba abatutsi, baba abahutu, baba abakiga cyangwa se abanyenduga cyangwa se abagore, abagabo, dore uko mbona ubutegetsi kugira ngo buri muntu wese abwiyumvemo. Iki kibazo cya jenoside cyabaye, habaye ubwicanyi burenze kamere, wakifatamo ute ngo abatutsi bishwe bazira ubwoko bwabo bumve yuko koko ako kababaro gafashe, abahutu nabo bishwe nabo bazira ubwoko bwabo nabo bumva koko ako kababaro gafashwe, tugangahura igihugu, tweze u Rwanda. Aho ha kabiri ubabare guce mu ijambo, aho ha kabiri babizi yuko hakiri n'impaka mu Banyarwanda. Jenoside yakorewe abatutsi, ibyo ngibyo ni ibintu navuga ko rwose uretse abantu badasanzwe ubundi Abanyarwanda benshi tubivugaho rumwe. Jenoside yakorewe abatutsi, ibyo ngibyo rwose uretse no kuba byanditse, Abanyarwanda abakuru n'abato bagimbuka barabisobanukiwe nta mpaka rwose. Ariko uzi ko hakiri ibintu bijya gusa no kugigira ku bijyanye na jenoside. Mwebwe mwishakwe muri mu ishyaka ryanyu, mwebwe mwemeza ku buryo mudashidikanyaho ndetse
mukaba no muri gahunda mufite ari uko byakumvikana kurushaho no mu rwego rw'isi. Murabizi ko iyo haracyari ibintu byo kugigira hagati y'abanyarwanda ariko barabyumvikanaho nk'uko bumvikanye ku ya mbere. Nicyo kibazo rero gikomeye cyane. Jenoside y'Abatutsi urabona muri 1994 njye ndi mu bantu ba mbere bahise bavuga ko ariyo kandi itari yemezwa. Urumva mpura n'abanyamakuru narabivugaga. Ndi mu bantu ba mbere twagiye dutumiwe mu nama kuko kubera ko nari umuntu wakoraga cyane muri societe civile n'ingewe nari nshinzwe urebye ibibazo byo mu Rwanda by'imiryango idaharanira inyungu kuri icyo kibazo cy'intambara no kuri demokarasi. Waranitabajwe n'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha ku Rwanda bagutumyeho kugira ngo bagutege amatwi nk'umuntu w'impuguke muri rwa rukiko barakwitabaje nawe. Nabyo byarabaye ndakuja kubwira mbere yabyo nyine habaye inama mpuzamahanga ndumva twarayikoreye mu kwa 8 cyangwa kwa 9 muri 1994 mu Buholandi. Ni twebwe twa mbere ndavuga nk'abantu bahuriye hamwe ari benshi kuko hari abandi bari barakoze za declaration nyine bavuga ko habaye jenoside, ariko nitwe twa mbere twayemeje ko jenoside yabaye. Nitwe turi mu ba mbere bashatse ko urukiko rwa Arusha rujyaho kugira ngo ruce imanza, ariko icyo gihe hari nko muwe mwaka muri 1994 uvuga ko muri mu ba mbere bemezaga yuko jenoside yakorewe Abatutsi yabayeho muri 1994. Muri 1994 icyo gihe, ariko tunavuga yuko dufite ingero zihagije kuko hari abantu b'abanyamahanga benshi b'impuguke menshi n'abanyapolitiki benshi. Twari dufite ibimenyetso bihagije ko amakuru dufite ku byo FPR yakoze ari ibyaha nyoko muntu bihanitse ku buryo nabyo byagombye nabyo gucibwa urubanza. Turi mu ba mbere banavuze yuko urwo rukiko nyine kubera izo mpamvu, kubera ko ubutegetsi bugiyeho nabwo bugomba kuryozwa ibyo rwakoze, yuko urukiko rwabera mu kindi gihugu nka Tanzania. Urumva ku buryo icyo gihe u Rwanda ntabwo rwishimiye cyane icyo cyemezo twakoze kuko bwumvaga yuko urukiko rugiye Arusha kandi yuko nabo bashobora gukurikirwa. Nyuma ubanza ari za 1995 hari yego niho Etats-Unis yabahaye iti muhumure mwebwe muzakurikirwa, batangira gukorana n'urwo rukiko. Urumva icyo gihe rero urumva ntabwo kubera ibintu nari narabonye, kubera ibintu nari nzi, ntabwo nabona jenoside ibaye mvuge ngo ngo ntegereje urwo rukiko. None se iyo tutaba mu bantu bashaka ko rujyaho byari kugenda gute? Nta muntu n'umwe ntirwari no kubaho kuko hagombaga abantu barwaka. Nuko byagenze. Nyuma rero naje gutumirwa nyine urabyumva ndi mu rukiko rumaze kujyaho bambwiye kujya gutanga ubuhamya y'ibyo nzi nabonye, ndabutanga. Ndumva inyandiko nakoze bashaka kuyibona bayibona. Hanyuma uyu munsi wenda ntabwo aricyo cyatuzindiye, ariko kubera ko jenoside ni ikintu kidasanzwe, ni ikintu kibi gifite uburemere, ingaruka mu gihe cy'imyaka myinshi cyane. Kuba tugikomojeho ntabwo byatubuza yuko n'abadukurikiye ugira ikindi babwira. Mwebwe iyo muvuga ko habaye jenoside yakorewe Abatutsi, ibyo ngibyo navugaga yuko byo nta bintu by'impaka biriho, ahantu abantu bakomeje kugira nk'uko nabivugaga ni ku bijyanye mwebwe nuko mwemeza ko habaye jenoside yakorewe Abahutu. Mwaba mwemeza cyangwa mukurikije uko mwabibonye ni ibintu byabereye mu bihe bimwe cyangwa mu bihe bitandukanye? Ibyo bintu ikibazo cya jenoside abantu badasobanukiwemo nuko abantu bakeka ngo hari abantu bishe
ngo bahorera abandi n'ibiki siko byagenze. Muri 1994 mu kwezi kwa 4 buri wese ari mu rwego rwa leta y'u Rwanda yariho, ari muri FPR yari ifite yarwanyaga ubwo butegetsi, mu gice yayoboraga bisha abantu babahora ubwoko bwabo. Urumva icyo kintu cyarabaye. Ntabwo rero abantu bashobora kuvuga ngo ntibyabaye. Buri wese aho yarari mu gice ayobora yakoze amahano. Icyo kintu rero ni ikintu udashobora kuvuga ngo utegereje ko ngo hazaba inama mpuzamahanga iki. Uri umunyarwanda ureba ibintu byabaye. Erega no kugira ngo muri opposition nabyo kugira ngo nabo bemere jenoside y'abatutsi nabo byabanje igihe, kandi nanone ndumva si ukuvuga ibintu bitari byo kuko nanone ndumva mu ishyaka nahozemo kera turi mu ba mbere twemeje yuko jenoside y'abatutsi yabaye. Icyo gihe ntabwo babyemeraga. Icyo gihe rwose twari mu ishyaka twitaga Rwanda, ishyaka riharanira Afurika, turi mu ba mbere babyemeje, ariko bane muri opposition nta n'umwe wabivugaga. Bavuga ngo ni crime contre l'humanité, ngo iki bavuga na jenoside ni crime contre l'humanité, ariko ibintu byabaye byo ni jenoside. Ukabona rero abantu baje nyuma, ndumva tujya no kuko naje kujya muri FDU no kugira ngo abantu bo muri RNC ntago RNC oya muri RDR dukorane, nuko icyo kibazo twabanje kubabwira yuko bagomba kuvuga ku buryo bugaragara yuko iyo jenoside yabaye. N'icyo gihe babikoze bamaze kubyemera nibwo twakoranye. Impamvu tunabikomojeho nuko muri iriya nteko nshinga amategeko yo mu bihugu by'i Burayi babigarutseho, baravuga bati mwibuke ko muri kiriya gihugu cy'u Rwanda habaye ubwicanyi ndengakamere bwageze ku kigero cya jenoside, kandi mu banyarwanda bakoze iyo bwabaga ngo bagire abo barokora harimo Paul Rusesabagina wabashije kurokora abarenga 200,000. Icyo kintu baragishimangiye bakavuga ko ari umuntu nawe ufite uruhare rukomeye mu kwitangira uburenganzira bw'ikiremwa muntu. Niyo mpamvu byari bibaye ngombwa yuko tubikomozaho. None mubona icyo kintu aricyo cyashingiweho kugira ngo dosiye ya Paul Rusesabagina yinjire ijye ku meza y'inteko ishinga amategeko y'ibihugu by'i Burayi. Umuntu yavuga ko ari ikintu kidasanzwe. Oya, ni ikintu cyiza. Mbere na mbere ni ikintu cyiza, kandi nta muntu washidikanya igikorwa cya Rusesabagina yakoze ari mu Rwanda kirimo ubutwari, kirimo kwitanga. Muri kiriya gihe yego yabonye abantu, yagize amahirwe abona nk'abantu, hari abajandarume b'abanyarwanda bagiye bamufasha, hari mu casque bleu bagiye bamufasha nyine kugira ngo barinde Mirikorine, ariko yagize ubwo butwari bwo kugira abantu arengera aramira ubuzima bwabo. Urumva rero kuba umuntu ageze aho ngaho agafungwa akavuga ngo ni umuteroriste, ngo ni umuki, ngo n'ibyo yakoraga byose ni nkaho ngo hari yakinaga cyangwa ngo ashaka kubibonamo ubukire, urumva ko biteye iseseme. Urumva kiriya cyemezo rero biragaragara yuko buhoro buhoro. Ariko Dr. Nkiko Nsengimana, umbabarire gato umuce mu ijambo, urabona mu byo bamurega yego koko nk'uko bikomojeho, hari naho bagera bamwe bagashaka guhakanya biriya bikorwa isi yose ivuga ko ibimushimira, ariko noneho bakagera ku byo bamurega nyine by'ibikorwa bijyanye n'ababa barishwe kubera ibitero byagabwe, kandi iyo mitwe hari aho ishobora ngo kubihuriye nawe.
iyo bigeze aho ngaho biba ikintu cyoroshye ubwo biroroshye cyane kuko ruriya hari ibintu burya urubanza si ukuvuga ibyabaye gusa urubanza ni ukuvugwa uko urubanza rucibwa uko rugenda procedure ni ikintu gikomeye cyane iyo wishyira akantu kamwe gakomeye mu rubanza rwose ruba rupfuye ukuntu uriya mugabo yafashwe ukuntu Rusesabagina bakoze ngo afatwe bamuzane mpiri bamugeze mu Rwanda birahagije byonyine kugira ngo bamurekure ko n'ibindi byose baba bavuga bitaye agaciro icyo ni ikintu gikomeye cyane iyo urimo mu rubanza ugomba gukurikiza inzira zemewe n'uko urubanza ruyoborwa n'uko amategeko avuga ibintu urumva aho rero ni ahantu hakomeye cyane ku buryo ntabwo bishobora gufata aramutse agize urukiko ruzima mu Rwanda ntarwo azabona yabatsinda rwose amanywa ava hari aho byagiye biba muri ibi bihugu byateye imbere bagafata nk'umuntu uri gucuruza ibiyobyabwenge ariko bakamwinjirira iwe nta mpapuro zo kumufata bamugeza imbere y'ubucamanza rwose nka kwa kundi bavuga ngo gufatana umuntu igihanga ariko noneho akababwira ati impapuro zimfata mwanyeretse nizihe bakazibura umuntu bakamurekura akigendera ibyo ngibyo ni ibijyanye amategeko n'ukuri ni ibindi bindi kwari kugira ngo twumve nk'uko mwebwe mubona kiriya kibazo kuko hariya mu nteko ishinga amategeko yo mu bihugu by'i Burayi icyo kintu bakomeje kukigarukaho cyane none ariko urebye ijambo abagiye bafata ijambo hariya ubona yuko ntago bavugira gusa Rusesabagina nubwo dosiye ya Rusesabagina ariyo yari ku meza ariko ni nkaho bavuganiye n'abandi bashobora kuba barengana mu Rwanda ibyo rero bigiye kutuganisha ku ngingo isoza iki kiganiro twateganyije ko twagirana mwebwe mwitegereje muri iyi minsi two kwirirwa tujya muri bya bindi by'ibintu byinshi rusange mwebwe mukora politike musanzwe muvuga yuko bitagenda mu gihugu muri iyi minsi iyi ngiyi ya vuba ibintu mubona mushobora kuba biteye impungenge bidasanzwe mushobora no kuba muvuga muti ubutegetsi ntabwo buri gukora icyo bwakabaye bukora bikaba bibangamiye abanyarwanda ku buryo buteye impungenge ni nk'ibihe muri iyi minsi Dr. Nkiko Nsengimana icya mbere gikomeye navuga ni ku banyarwanda b'abatutsi b'abacikacumu ubona muri bo nyine kuko abatijanditse mu butegetsi cyangwa babushyigikire ubona barasobanukiwe cyane uruhare rwa FPR yagize no mu iyicwa ryabo icyo kintu barakibona icya kabiri babona yuko babigenderaho kandi bagakomeza ubutegetsi bubigenderaho kandi bo bagakomeza bagahezwa icya gatatu si no guhezwa gusa barimo kubica cyangwa bakabafunga kugira umuntu w'umusore nk'uriya nka Kizito Mihigo ukamufata ukamwica ukamwicira mu maboko yawe ukaba wamwiciye muri prison ntabwo ari ibintu byoroshye ni umwana w'umucikacumu ariko mbabarira ijambo iyo habaye ibisobanuro nk'ibyo kuko si we wa mbere numvise ubisobanura gutyo byo kuvuga ko jenoside yakorewe abatutsi haba hari abandi bo muri ubwo bwoko baba barayigizemo uruhare ibyo ngibyo bivuzwe ngira ngo warabikurikiye ubutegetsi bwo mu Rwanda buravuga buti aba bantu ni abashinyaguzi
aba bantu ibyo bavuga ntabwo bifite ireme kuko ntabwo jenoside yakorewe abatutsi yaba yaragizwemo n'uruhare n'abatutsi bakavuga yuko nicyo mu gifaransa kuri bo bakabona yuko ari ikintu incohérent ikintu mbese cyaba kidafite injyana kidashoboka kidafite uburyo bwo kugisobanura n'imiterere yumvikana ngira ngo icyo ngicyo ujye ucyumva iyo habaye gukomoza kuri ibyo bintu mwebwe rero muri makeya hari uburyo ufite bwo kubisobanura kugira ngo abantu babyumve bumve niba binafite ireme nabisubiza kuko ibyo bintu nabibayemo urumva nabibayemo muri 1990 guhera muri 1990 kugera muri 1994 nakurikiye kera kibazo cy'intambara rwose ndi mu bantu bakurikiranye imishyikirano ndi mu bantu bagiye bashyiramo ingufu kugira ngo imishyikirano ibe nubwo ntakoraga muri leta ariko ndumva nari mfite ijwi riranguriye rihagije ndi mu bantu bakoze ibishoboka kugira ngo habeho demokarasi mu gihugu urumva nakurikiranye ibintu byinshi rero cyane nkubwire yuko jenoside iba yabaye twari tumaze hafi umwaka intambara yararangiye yarahagaze icyo kintu abantu baragirwa ntabwo kari agahenge amahoro yari yasinywe byari byarangiye turimo kureba uburyo dushyiraho inzego noneho abantu FPR iraza imanura ya ndege ya perezida Habyarimana itangira imirwano njyewe ubwanjye nayoboye delegation ya société civile na za kiliziya mu kwezi kwa kabiri muri 1994 no muri ukwezi kwa gatatu kurangira muri 1994 tujya muri CND aho twagiye guhura n'abayobozi ba FPR bari mu gihugu urumva icyo gihe bari bavugaga yuko bagiye gutangira ko bagiye ngo barabona imishyikirano uko igenda uko babyubatse barimo kugenda babura amajwi kuko bari bazi ko bazayabona yose ngo bagiye gushora intambara ahubwo nari nzi yuko muri ibyo bihutu bwe nari nzi yuko ari bwo impande zombi zarimo zireba uko abantu binjira mu nzego zinyuranye z'ubutegetsi hakajyaho guverinoma ubutegetsi bw'inzibacyuho ntabwo ari uko byari bimeze muri ibyo bihutu bw'iyi nibyo nkubwira nyine ubwo turimo kureba ukuntu byashoboka urabona nko muri opposition harimo ibibazo turimo kubungabunga kugira ngo turebe abantu bo muri PR abantu bo muri MDR barebe ukuntu babonana bakumvikana hagati yabo kugira ngo ubwo butegetsi bujyeho ubo bagendaga kuko byarahindutse babona muri opposition nyine muri PR hazamwe ibice muri MDR hazamwe ibice ya majwi kuko bari bizeye ko bazabona birenze bibiri abantu barenze bibiri bya gatatu muri parlement babona suko bizagenda urumva ibyo rero noneho babona ko Habyarimana ashobora kuzabona icya gatatu cy'amajwi gishobora gutuma yenda batamukurikirana muri icyo gihe cy'inzibacyuho kuko niyo yari strategy yabo noneho rero babanye bigenze gutyo rero nibwo ako nubundi yari gahunda yo usesenga mu buryo bwa politiki ubona ko atari ibintu byaziyeho ntabwo wahanura indege umunsi umwe cyangwa ngo utangire intambara umunsi umwe ni ukuvuga ko baje bafite iyo gahunda icyo nshaka kubwira ni uko nyoboye iyo delegation urumva bari abantu nk'icumi najyanye muri CND batubwiye gutyo ndababwira baratubwira guhura n'abayobozi bakuru ba FPR n'abayobozi bakuru ba FPR bari bariyo nibo twasanze nta bandi noneho babitubwiye ibyo ngibyo bumva kuko twabonaga ko intambara igiye kuba babivuze gutyo ndababwira ngo nk'umuntu uyoboye delegation muramutse mukoze intambara twebwe abatutsi n'abantu turwanya ubutegetsi bwa Habyarimana twashira
baransubije bati urumva hazaboneka abazarokoka ati nawe Suisse barabaye ndababwira murimo gukora kugira ngo murimo gukorera ku bazarokoka ni ukuvuga ko mwadutanze urumva icyo kintu naragiye ndasohoka mpita njya kureba ambasaderi wa Etats-Unis njya kureba Nonce Apostolique niwe wayoboraga nyine le corps diplomatique yose njya kureba ambasaderi w'Ububiligi njya kureba uhagarariye Ubusuwisi njya kureba wa Tanzania mbabwira ibintu numvise nabwiwe rwose ntago batangaye barambwiye bati natwe niko batubwiye urumva ibintu bikomeye cyane ibyo bihugu by'amahanga niko byabwiwe n'abo bayobozi ba FPR niko bambwiye kandi nabo barabivuga iyo ukurikiranye za declaration bari ba ambassadeur icyo gihe bumvise icyo gihe nabo barabivuga baranabyanditse ariko hari ikintu cyancitse nagomba kukubaza kugira ngo ibintu byumvikane neza kuko mu byo musobanura mwerekana yuko ubwicanyi bwibasiye abatutsi bukavamo nyine jenoside yakorewe abatutsi ko mwerekana uruhare rw'abahoze mu nyeshyamba abantu ba FPR ko babigizemo uruhare ariko nagira ngo unatubwire ntabwo aribo bagize uruhare bonyine mu bwicanyi bwakorewe abatutsi oya kuko iyo mubivuze kuri hano igihe byumvikana ku bundi buryo nagira ngo bisobanure niba hari ukundi kuntu byakumvikana kurushaho urumva twabonaga yuko ubutegetsi bugeze koko kuko nyine nabo bwabonaga burimo kugenda buta intege twabonaga yuko nibiramuka bibaye bazirara mu batutsi no muri opposition bakabamara urumva ni nabo rero navuga ntibatanze ya mbere nabo nyine baratangira nyine mu gice mbere yaho gato abari ku butegetsi hari abatutsi bagiye bica muri biriya bihe nubwo bitari byafata intera erega nicyo ngicyo baragisobanura bati higira ushaka kuvuga yuko ari abo ngabo bo muri FPR batangije ibyo bintu iyo babisobanura gutyo ni ngombwa yuko mutubwira namwe ibintu rwose mushingiraho bigaragara mwebwe kugira ngo byumvikane uruhare rwabo ni uruhe uruhare rw'abari bafite ubutegetsi cyangwa bumvaga bashyigikiye ubutegetsi bwariho ni uruhe kugira ngo bibe byumvikane neza kurusha uruhare rukomeye mu icwa ry'abatutsi ntabwo navuga ngo FPR niyo nyampara muri byo nyampara ni ubutegetsi bwariho mu Rwanda icyo kintu cyumvikane ariko ibyo rwakoze kugira ngo ubwo bwicanyi bushoboke ariko guhanura indege ariko gutangira imirwano byabaye imbarutso ikomeye ya jenoside ntabwo rero wavuga ngo icyo kintu ntigikomeye kandi barabibwiwe ndavuga ntitwarabibabwiye nyamuneka nimukore icyo dore byagenda gutyo kandi kuko barabikoze abandi bahukamo abatutsi baramara natwe batwirukankaho turi muri opposition abenshi barapfa nibaza ko iyo biza kuba ndi i Kigali ntabwo tuba tuvugana ubu ngubu uri mu barokotse naraburokotse kuko baje wanjye barambura umva tuzagira n'ibindi bihe byo kugira ngo ndumva uri inararibonye hari byinshi wabonye ukwiye gusangiza abantu tuzagira ikindi gihe cyo kugira ngo tugutumire ku ngingo zifite uburemere nk'izi ngizi hari n'ibyo abantu bataramenya bamwe muri mwe mu kibitse kubera ko impamvu runaka cyangwa kubera ko ibintu byose bitavugirwa rimwe
rwose uzatwemerere nitwongera kugutumira ukigomwa umwanya twazaganira ku zindi ngingo ariko iki kiganiro tugisoza twavugaga ku kintu gifite uburemere ibyo mubona bifite uburemere muri iyi minsi mu mibereho y'abanyarwanda niba yaritumye duhita iyo umuntu akomeje ku kantu gato gahita kajya ku binini buri gihe niko bigenda iyo abantu baganira ku by'u Rwanda naho ngaho twaganishaga tuvuga tuti muri iyi minsi ni iki giteye impungenge kuko hari ibyo abantu bari kubona turatekereza ko namwe hari ibyo muri kubona biteye impungenge hari n'abantu ubona bitse imitima twabonye umudamu witwa Yvonne Idamange Iryamugwiza muri iyi minsi niwe abantu bose bari kuvuga ibyo yakomojeho bibateye impungenge zingana iki birakwiye ko hatezwa akamo kugira ngo amazi aba atarenga inkombe nk'uko n'abantu muri iyi minsi babivuga hari ibintu bibateye impungenge hari icyo mubona cyakorwa kugira ngo ejo bundi hadacura imiborogo Dr Nkiko Nsengimana naho ngaho ngira ngo dusoreza niba hari n'inama utanga uzitange zireba abanyarwanda izo wumva wagira abanyarwanda bose muri rusange by'umwihariko abafite ubutegetsi kuko abafite ubutegetsi nibo bafite mu maboko yabo abanyarwanda muri ndahabi mbabarire rwose buriya butegetsi nkeka ko nabusuzumye bihagije iyo nkurikije amabi bwakoze mbona buriya butegetsi bwararangiye nta kintu bushobora guhindura uko buri rwose ntibazagira umuntu wibeshya avuga ngo hari ikintu kizahinduka kuko gihindutse ni ukuvuga ko baba bemeye kuva ku butegetsi nicyo bivuga bakoze ibintu bibi cyane ku buryo ikintu yenda butegereje nuko nk'uko hari igihe Kagame yigeze kuvuga ati iyo ibintu nk'ibyo bibaye ati urabundi ugaceceka ati nyuma bakavuga ibyo bavuga ukongera ukagaruka niyo strategy buzakora ntabwo umuntu wibeshya akavuga ngo buzasanga ngo abantu bo muri opposition bari hanze cyangwa bari mu gihugu ngo baganire uko igihugu cyayoborwa uko byavugururwa ntabwo ibyo bintu bishoboka ubutegetsi nka buriya bwabaye ubutegetsi bw'abantu babufite n'abantu bakoze ibyaha bikomeye cyane ari igitabo ndimo gusoma kireba abantu bakoze biriya byo muri Cambodia mu gihe cya Pol Pot kugira ngo wumve uwo muntu uko abateye ni umuntu abantu bakoze ibyaha nka biriya ntashobora gusubira inyuma na gato yumva umuco n'uwo ahubwo akibaza impamvu abandi batagiye babigenza gutyo noneho kubera ko nari nkomoje ku kintu cyitwa inama nkurikije uko usobanura ni nk'aho uvuga uti bariya kuri wowe ntabwo ari abo kugirwa inama kuko inzira barimo bumva ariyongeye nkurikije uko ubisobanura ni uko ariko noneho inama waha abanyarwanda kugira ngo habe icyo bita kuramira igihugu n'abanyarwanda kugira ngo hatagira icyaba kigatuma hameneka amaraso habe na yumwe inama watanga nizihe kugira ngo ibintu bijye mu buryo icyambere gihe navuga bo icyo ubutegetsi buzakora nta buzabubuza gukora icyo bushaka gukora niba ubona ko ugomba kumena amaraso uzabikora ariko icya kabiri navuga nuko abantu bo muri opposition ikintu bakora gikomeye ni ukwirinda kwishora mu ntambara kuko ntacyo intambara yazana intambara ntabwo ari si ikintu ujyamo gutya gusa ikintu gikomeye nuko nabivuze mbere tugitangira ni umushinga wa politiki urashaka kubaka iki uzaramira u Rwanda gute ibibazo nk'uko twigeze kubivuga ni gute abantu bakumva ko iki kintu tugomba kugihagarariraho kuko kigakomera ndakumva neza umushinga ni ngombwa wanditse neza
usobanurwa neza ariko tutagiye mu bikorwa. Icyo dushaka ni ukugira ngo mu bikorwa se bikagenda bite, kugira ngo nari ntanze urugero rw'uriya mutegarugori, ariko hari abavuga bati ririya jwi ni irya miliyoni zirenga 10 na zingahe z'abanyarwanda. Ibintu bitagumye mu bikorwa, mu magambo. Mu bikorwa rero ni gute mwebwe iyo mwicaranye mureba uburyo bwo gushyira mu bikorwa uwo mushinga mu gihe cy'umunota umwe dusigaranye, wabwira abanyarwanda ko mu gihe bari mu cyeragati bakwizera ko ibintu byajya mu buryo gute? rwose nk'uko maze kubikubwira, nkatwe ku ruhare rw'ishakwe, ikibazo cy'uwo mushinga ni nayo mpamvu ubona hari ibintu byinshi ubona tutajyamo. Ni uko tubabwira buri gihe yuko ni ngombwa umushinga wa politiki kugira ngo habe na leadership igize. Twebwe umushinga turawufite, ahubwo no muri iyi minsi iri imbere ndumva tuzagira ibiganiro byinshi tugaruka ku bibazo byose by'ingutu, twerekane ibisubizo tubiha. Urumva icyo kintu rwose kirahari. Ikindi cya kabiri ni uko uwo mushinga uhari, abantu icyo gihe niwo bajyana bakawujyana muri diplomasi, mukawujyana mu banyamakuru, mukabijyana mu miryango idaharanira inyungu, mukabijyana no muri aya masosiyete multinationale. Aya masosiyete multinationale hari abantu benshi batabizi, afite ingufu zikomeye za politiki muri diplomasi. Ariko ugiye rero kuvuga ngo ni Kagame aziwe, ntabwo bihagije, ntibakwemera. Kandi nanjye numva ibyo bintu bitanahagije. Urumva aho hantu rero niho hantu tugomba gukomera. Noneho n'abariya bari mu gihugu ibyo bavuze batabaza, tukabatabariza, tugashobora kugenda mbese ibyo bavuze dushobora kubijyana kure bo badashobora kugera. Kuko twebwe bari hanze ni twebwe dufite aho uko dushobora kwivumbagatanya gatoya, ni twebwe. Ikindi natwe yego mu gihugu birakaze, ariko muri nawe nkubwiye nta kintu kibi nko kuvutswa igihugu cyawe. Abantu buriya bazabyumva, hari abatari babyumva akavuga ageze hanze arahumetse gatoya kuko akize ishyamba agize gutya, ariko ibi bintu tuzabyishyura ku bana bacu, ku buzukuru, nibabona bo igihugu dusa n'abo twakizinutswe. Ni ikintu gikomeye cyane, kuvutswa igihugu cyane ni ikintu gikomeye cyane, kizagira ingaruka zikomeye nitutagihagurukira. Icyo kintu rero tugomba kugihagurukira, tukagikorera, tukumva yuko abatugwa mu ntege nkamwe n'abagabo, twebwe ubu ngubu turimo gusaza, mugafata iya mbere mugakomeza. Iki naho ibintu biri, abantu wahoze uvuga ngo bagitinyatinya kuvuga ukuri uko ari kuri, abo bantu ntibatinyuke bavuge ubwo bwicanyi bwabaye. Ikibi ni uko, ikintu nakwanga ni uko pozisiyo iri ku bantu ibibazo nk'ibyo batabishyiramo ingufu, kuvuga ngo baragwanya Kagame gusa, kandi yenda bashyigikiye ubwicanyi ari ingoma ya FPR yakoze, bakaba barabwijanditsemo, cyangwa n'abandi bari hanze ngo bararwanya ubutegetsi bwa Kagame bari mu ngoma ya Emmanuel Desideri yijanditse muri ubwo bwicanyi, yenda nta muntu bishe ubwabo, ariko barashyigikiye ubwo butegetsi. Icyo ni ikintu gikomeye cyane. Abantu rero bumva yuko batagomba gukingira ibibazo bikomeye. Abantu benshi babuza opposition kugenda ngo ijye imbere, nabo batinya nyine icyo kibazo nakubwiye twanaganiriye cyerekeye na jenoside y'abahutu. Ni nabo bagombye gufata igihe ngo bemere jenoside y'abatutsi. Aho hantu rero harakomeye cyane, tugomba kuhasobanura, tugahumuriza. Cyakora nabo tukabahumuriza yuko ubwo twubaka nabo bazaba baburimo, ntibazahezwa kuko ari Abanyarwanda.
Dogiteri Nkiko Nsengimana urakoze cyane nk'uko mu kanya nabivugaga hari byinshi bindi twakwifuje kuba twaganiraho ariko tuzagira n'ikindi gihe ndetse nk'uko tumaze iminsi tunabikora dutumira duha ubutumire abandi bo mu yandi mashyaka bakaza tukababaza aho bageze urugendo rwabo rw'imishinga bafite ya politike. Namwe mu minsi ya vuba tuzasaba ko umwe mu bayobozi muri mwebwe aza kugira ngo tumubaze ibibazo bisa n'ibyo twagiye tubaza abandi mu minsi ishize. Wakoze cyane rero kuko wowe ahanini icyo twashakaga kugira ngo twumve icyo ufiteho ibitekerezo cyari ikijyanye n'uko inteko ishinga amategeko y'ibihugu by'i Burayi yateje akamo ivuga ko uburenganzira bw'ikiremwamuntu buhonyorwa mu Rwanda ndetse igaruka kuri dosiye ya Paul Rusesabagina aho basaba ko yahabwa ubutabera nyabwo. Dogiteri Nkiko Nsengimana twaganiraga uri mu gihugu cy'Ubusuwisi ukaba uri n'umwe mu bayobozi ba Rwanda Freedom Movement Ishakwe ukaba ushinzwe ingamba igenamigambi byo kuvugurura ubutegetsi itegeko nshinga n'andi mategeko. Wakoze cyane Dogiteri Nkiko Nsengimana, ibihe byiza aho ngaho mu Busuwisi. Ndagushimiye nawe, ibihe byiza muri ndahabi. Nakagaruka.